Rwose pe, Gafigi. Karame, musaza. Ni ukuri, ni ukuri rwose. Ariko buriya duheruka gusenga ryari? Harya ni mu kwa cyenda. Kwa cyenda, twabibuka mu 2080. Ariko se ubu Imana iracyatwibuka koko? Turabayo. Oya, igira twibuke rwose pe. Tugende na pasiteri abo tubateza. Hey! Ariko nuko numva akanzu telefone kavibura. Hello! Yewe, urinde uturuke. We ni madamu? Cyamaye. None se madamu, urashaka ikizi se? Amafaranga. Umva, nta mafaranga nifitiye madamu. Nukuri rwose mbabara, nta mafaranga nifitiye. Niko Gafigi. Gusa bimbayeho. Ko madamu arashaka amafaranga ashaka. Niko se. Nanjye nkabonesha. Nawe se naguhamagaye. Oya, kanda muri ibyo bisamusungi. Allo? Yego madamu, ndakumva. Nyine amafaranga ze, ariko se wowe n'amafaranga mfite? Nawe nta mafaranga nshaka yambaye. Ariko se ubwo mwebwe n'amafaranga ahari? Gikope, gikope, gikope nkubwire. Uri kunesha umutwe kandi ntayahari. Cyangwa tugiye kwisengera sha. None se Gafigi, aba bagore niko ubu badushatse badukunda? Ntabwo badukunda uko mbibona. Bakunda amafaranga. Barashaka amafaranga. None se Gafigi we, rwose rwose ko tutari banki, ubu baradushakaho iki? Ushaka yikigaye. Ariko se buriya bagiye gukundana na banki sha? Nope. Eh? Harya ngo bakwita kuki? Banyita Felix rwose. Forogisi. Oya. Nope. Kubera gusaza ubwonko buragushaka gusibama. Buriya rero ve yari umusore mu narebye aravuga ati kanyita cya Felix. Fonogisi. Oya, ni Felix. Ariko se muzaye? Eh. Foronogisi. Eh. Ko papa Nope. wawe Yego. Eh. Mwinyigarikire cyangwa ni ukugira ngahari kubera ko yakoranye n'abazungu. Nope. Abokereza ibijumba. Rero ubwo hari umuzungu witwaga Felix Bijiyobija, niho rero yahise agakora ka Felix yumvaga, kandi ubwo ngubwo ngo agasobanuraga imbwa y'abazungu di. Imbwa y'abazungu. Iyo yumvishe bahamagara imbwa ngo ni Felix, ati ubundi agacuye rwose, iyo umwana wanjye nzamwita Felix. Ariko ikintu nababwira cyo, abantu bakurikirana Rukara TV bajya iyo bakora subscribe Kuri Rukara. kugira ngo rwose batazajya bacika muzehe Gafigiri. Yego rwose, na muzehe Felix. Reka rwose mu kanya n'abandi bakomediye rwose bagezweho. Iyi ni byiza. Ubu se turacyagiye gusenga? Njye ndumva mvuye no muri mood pe. Reka nkubwire ko Felix. Yee, Reka aba bagore tubahamagare. Tubahamagare. Banzu wawe nabonye akoresha mu Njyewe buriya wagira ngo yarerewe muri bote. Buriya arakubita rero. Hello, hello madamu, nagushatse nkukunda, ariko guhera uyu munsi ndakwirukanye rwose rwose. Niba ushaka amafaranga, banki yarabyaye, ifite abasore n'inkumi, yewe nushaka uzashaka ari n'igisaza cyitwa banki, nicyo gifite amafaranga. None numvishe ngo baba nagisetuye, nagisetuye, nagihamagare da. Ibi ngibi rwose byatuma twiba kandi ni akagongo dukingiye. Kibwire. Allo madamu. Kibwire rwose. Niko madamu, twashakanye nk'ukunze, nubwo nakurikiye amannyo akaba yarashizeho, nubwo nanjye nakomeze, ariko nta mafaranga ngira. Dore ba banki yarabwaguye, niba ari no kubyara ugenda ushakane na banki cyangwa ushakane n'abakozi bayo. Yewe, ndagusetuye na nijoro usigaye urara N'uwo ni we. Nubwo nawe ngira, genda kwirukanye, nanjye ndagisetuye. Uragisetiye Gafigi. Ubu rero no gusenga rwose njye ndumva mvuye muri mood. Twese twitahire. Oya, twige none se. Turaturuhuye. Yewe, twige. Kora subscribe kuri Rukara TV kugira ngo rwose video zitazajya zigucika rwose. Yewe Feri, muzehe Felix. Nanjye muzehe Kabufigiri. Rwose rwose ni show. Rwose. Babyonde s'abonner Byonde, rwose. byonde. Ni inkunga yabo ikomeye. Umunsi mwiza, subscribe. Eh. Byonde, umunsi mwiza ugatambuka. Byonde s'abonner. Twise kiramenya Twigendere. gashiramo. Tujya kuritikura.